kuri jewe ntabwo gutsinda kwa Trump bintunguye kuko icyo nshingiraho nuko abademokrate bari bamaze iminsi bategeka bayobora kiriya gihugu imyaka 8 yose iyo parti yobora igira umwanya ukundwa na bamwe no kwangwa n'abandi unuvangwa nya Amerika mu byukuri basaga nabo barambi wa demokrate byabashaka ko haba impinduka aba republikane bagategeka icyari gisigaye nuko Trump yatangiye yamamaza afite amagambo ashushye akarishye byatumye abantu bamwe bamubona ko ari nk'umuntu ubuka ariko tumaze kureba giye nk'umusesenguzi maze kureba nasanze ari amayeri yashatse kugira ngo abone amajwi kuko yabonaga ibyo abanyamerika benshi bategereje abashomeri abandi bose babona bararakariye mfite ubuyobozi bwa Obama bavuga ati Hillary Clinton n'undi Obama agomba kuba agiye inama n'abantu be babigira nka strategi yo kugira ngo ubone amajwi kuriya guhubuka mu by'ukuri genda narengeza hagati umuntu atari guhubuka ari ibintu yakoze ku bushake none biramutsindira bituma mu matora yo muri parti yemina abantu nka 15 bari bahanganye byonyine ibi byagaje ko Trump akomeye azi gushaka amajwi icya kabiri Trump dukurikije kuba ari umunyamafaranga wubatse empire wubatse cyo twakwita ubwami n'ibikirenze ubwami n'ubwami bw'abami by'amafaranga kugira ngo agere hariya nuko ari umunyabwenge ntabwo ari umuswa nabyo ni ikintu umuntu yashingira avuga ati uyu muntu arakomeye bikongera ukuntu yatsinze bera 15 ntibyari byoroshye noneho byatumye genda analiza nsanga ko ari inzira yo gushaka amajwi uko yabonye ariya ya mbere rero byatumye mbona ko ashobora kubona n'amajwi muri finale akaba yakwemera Hillary Clinton njye naritondaga nkavuga ni bo Hillary Clinton ni umunyapolitike nawe ufite experience abantu benshi b'abanyapolitike bakomeye nibo bashyigikira ariko abanyapolitike bakomeye sibo batora buri wese atora ijwi rimwe abanyamerika Hillary Clinton yarazwi hanze ariko abo hanze sibo bamutora ni uvuga ngo Trump n'abantu be bamenye kujya kuri za categories ku byiciro by'imbaga y'abanyamerika byari bitegereje ko abari abademokrati basimburwa none amenya kuvuga ururimi wumva kuko yatsinda rero ntibyari bitunguranye wowe uravuga ko kuba Trump yatsinze bitagutunguye uti nk'umuntu wagiye ubikurikirana nabonaga n'undi bishoboka ko nabonaga bishoboka ashobora kuba ari amayeri arimo gukoresha mu kwiyamamaza ariko muri opinion polls kuno babaza abantu ngo mubona ari nduzatsinda mushyikiende kugeza ku munsi w'ejo Hillary Clinton niyo aruri imbere n'umunyamakuru muri Amerika mu kanya twa turimo kuvuga navuga ati no kugeza ku munsi w'ejo wabonaga abantu barimo kugaragaza ko bashyikiye Hillary Clinton utekereza ko ari ikintu nto cyabiteye kugira ngo abantu yari imbere ariko ntabwo yigeze imbere cyane hari n'igihe Trump yamusigagaho ariko none igice kinini cyane amaze kuza bira byo imvugo mpubutsi Trump yavuze ku bagore n'ibindi nibwo yasubiye inyuma ariko nabwo wasanga Clinton atamusiga cyane atamusiga ku buryo bukomeye bikiyongeraho rero ko na Hillary Clinton mu by'ukuri ntabwo yaramukandida ukomeye nawe urebye amaze imyaka myinshi mu buyobozi turebye yabaye umusenateri yabaye first lady imyaka 8 yose nabyo ni nko gutegeka burya nubwo perezida bayobora ariko umufasha we nabo barayobora mu by'ukuri yamaze iminsi ari minisitiri ari secretary of state ushinzwe ububanyi n'amahanga ni ukuvuga ngo ni nka minisitiri wa affaires étrangères mu by'ukuri nk'uko Trump yagonda no kumubwira bigafatwa nk'aho ari guterana amagambo ibyo atashoboye gukora muri iyo myaka yose ntacyerekana ko yabishobora noneho n'abanyamerika bakeneye ko ekonomi yabo izamuka kandi iyo barebere muri Trump wabwira ati ngiye kongera mbyutse za industries abashomaga mbakazi bakwitabira uwo muntu ugiye kubyutsa Amerika kurusha umunyapolitike utuje ucije make nkabona rero ziriya za sondage buriya none dufate Trump aratsinze ni umuntu mu kwiyamamaza wagiye uvuga amagambo akarishye cyane nubwo bwose amaje gutorwa mu ijambo yavuze atakoresha amagambo aremereye aho avuze ko aje kuba perezida w'abanyamerika bose aje kuba perezida aho buri wese azibonamo buri wese agahabwa amahirwe
ariko turebe Trump wari urimo kwiyamamaza tufate nanone Trump utamenyerewe cyane muri politike agiye kwicara muri White House mu myaka ine iri imbere azaba na gute nibihugu bo nkuko nabivuze iyo ndebyo uriya mugabo mbona yari strategy kwishakira amajwi ntabwo kandi kuva bagira debat nk'ya kabiri ntabwo yongiye kuvuga bene ya mvugo twakwita itari nziza yo kuko aramaze kubona ko agenda azamuka mu byukuri atangira kwiyamamaza yasaga n'ufite ubwoba agapfa gusa n'uwiyahura avuga ari amagambo yashakishaga amajwi akanayabona ariko nyuma yatangiye kuba umuntu witonda nuko yaramaze gukreya gushyira ikintu cya impression mu bantu bamfitiye ikintu kimeze nk'inzika bati wigeze kuvuga iki ariko nyuma urebye Trump kuva kuri debate impaka za kabiri yabyiye nawe yahindutse umuntu usanzwe woroshya aye nabyo yakomeje rero ntabwo azikumbura ntabwo azitwara nabi kubera ibintu bibiri icya mbere ntabwo ashaka kugomba Trump ni umunyabwenge yitwaye ashyize mu bikorwa biriya byose yavuze ko yavuze abanyamerika bonyine bamushyira mu myanya bamwikuriraho cyangwa se yatwara nabi bakabana banamuhitana tuzi mu mateka ya Amerika abaperezida bagiye baraswa ariko nibyo agomba gutinya icyo nicyo cya mbere agomba gutinya ku nyungu ze kugira ngo abe perezida agomba kwitonda ko sisiteme ya Amerika ntabwo ari sisiteme nk'iyo mu bihugu bikennye abayobozi bakuru bashobora kwitwara ukunuku ugasanga imbaga y'abantu ntacyo bibwiye ariko hari sisiteme ya Amerika irubatse perezida mu byukuri afite ubuyobozi butoya ubundi buba bufitwe n'abadepite bufitwe n'abasenateri bufitwe n'abasirikari bakuru bufitwe n'abaturage ubwabo banegera inyungu zabo agomba kubitwara rero kwirinda ikintu cyose cyateranya Amerika n'ibindi bihugu ku nyungu ze kugira ngo batamukuraho icya kabiri agomba gutinya ibindi bihugu kuko Amerika ntabwo ari yayindi abantu bishyiramo ngo n'igihangange ngo cyakore icyo gishatse mwisi yari bihugu 192 muri UN ibyinshi birakomeye cyane ibindi biraciriritse ariko buri cyose gifite icyo cya Amerika n'icyo Amerika igiha ntabwo Amerika rero yagira umuperezida uko niyo yishakiye nawe ntiyabitinyuka atinya ibindi